Umugore wabanaga n'umugabo wiwe nta kintu agira, yahise afata umwanzuro wo kuba yamuta, ariko abanza kuba yamuhobagiza, arimo aramubwira ati: "Chéri, ihute rwose dufate imodoka itadusiga." Umugabo nawe arimo ariruka, ariko muri iyo modoka hari harimo mukuru w'uno mukobwa, nawe arimo imbere rwose. Umugabo imodoka ikimara guhagarara yahise abwira uwo mugore wari urimo ati: "Mufashije uwo mwana rwose tujye twajya mu modoka." Ati: "Rwose mbumfashije." Umugore yitegereza ukuntu umugabo arimo arihuta ajya mu modoka. Umugabo atangira kuba yamuhamagara ati: "Jessica," ati, "ngwino tujye mu modoka rwose tujye twagenda." Uwo mugore nawe yahise akoma ku modoka vuba vuba ati: "Kandagira icyuma shoferi rwose tugende na twagiyemo." Uwo mugore akimara kubona imodoka igiye yahise atangira kubaseka rwose. Umugabo akamuhamagara ati: "Jessica," ati, "waje rwose tukagenda." Kumbi Jessica we yahise yikatira yisubirira inyuma arigendera, kuko we yari afite gahunda. Umugabo nawe atangira kuba yabwira shoferi ati: "Se shoferi, wahagaze koko?" Ati: "Hagarara rwose, hagarara, ntabwo hari umuntu usigaye utari wajyamo." Umugore nawe wari urimo aho ngaho nawe atangira kuba yakoma imodoka ati: "Shoferi, hagarara rwose tuvemo rwose, ntabwo tukigiye." Umushoferi nawe yahise ahagarara. Uwo mugore atangira kubwira umugabo wiwe ati: "Kurikira umugore wawe, wenda hari ikintu ashobora kuba yibagiwe, ugende ujye kumureba." Umugabo nawe yahise avuga ati: "Reka njye kumureba rwose, hari ikintu ashobora kuba yibagiwe, reka ngende musange aho twabaga rwose." Yahise nawe agenda asubira inyuma, na wa mugore nawe asuva mu modoka. Umva, akiva mu modoka ahita abwira umushoferi ati: "Reka nkwishyure aho tugarukiye, kuko urabona n'ubundi urugendo ntabwo rugeze aho twari tugiye, ndaba nguhaye makeya." Shoferi ntabwo yari kubyanga, kuko n'ubundi ntabwo yari abajyanye, bahise bamuhereza makeya. Nkwibutsa kuba wankora subscribe ku Nkuru Trend. Niba utarakora subscribe waba wayikora, jya muri comment ubwire uko ino video urimo urayibona, niba yanagushimisha ukore kuri like. Wa mugore nawe yari arimo araza, aho hafi hari hari imodoka. Umugore arimo araza, muri iyo modoka hahise havamo umugabo rwose ubona ko nyine afite ku mafaranga. Yahise aza rwose, umugore nawe aratangara cyane ati: "Uyu munsi urantunguye." Yahise amukobera vuba vuba rwose nawe, kuko yari aje kwitwarira umugore wiwe. Arimo aramubwira ati: "Rwose urabona ukuntu rwose uyu munsi wambaye neza, ubwo reka duhite dufata n'ibikapu twigendere." Umugore nawe yahise atangira gucunga umugabo we niba atarimo araza rwose, ubona ko arimo aramucunga cyane. Wa mugabo nawe yahise abika bya bivarizi by'uno mugore. Umugore nawe ahita yinaga mu modoka, n'umugabo nawe ahita agenda nyine binjira mu modoka, atangira kumusamagura amubwira ati: "Rwose chéri." Umugabo wiwe nawe yahise aza yirukanka ahita yitambika imodoka. Umugabo atangira kwitambika imodoka, aramubwira ati: "Se ko ushaka kuntwarira umugore, bimeze bite wa mugabo we?" Umugabo nyine kuko atari abizi atangira kuvuga ati: "Saba abantu ubundi bafite ubwenge mbona bitambitse imodoka?" Ariko nyine umugore ubona ko afite ubwoba. Wa mugore wari uri aho ngaho agatangira kubahamagara ati: "Jessica," ati, "wasohotse muri iyo modoka koko?" Ati: "Ugiye kujyana n'uwo mugabo uzi ko ufite umwana?" Umugabo agatangira kumubaza ati: "Se bano bantu barimo barashaka icyangaha bari imbere y'imodoka barimo baraguhamagara?" Umugore akamubwira ati: "Bihorere David we," ati: "Bihorere bariya rwose, bihorere." Umugabo yahise asohoka, ariko ubona ko umugore atabwiye uno mugabo nyine ko afite umwana n'umugabo. Uyu mugabo yahise asohoka vuba vuba mu modoka, atangira kubabwira ati: "Mwamvire imbere y'imodoka, njya kuyigura hari umuntu nigeze ngisha inama ko mbona mwayiteje akaduruvayo?" Ati: "Reba ukuntu bano bantu rwose bancungereye imodoka baguhamagara, wababwiye niba ari gahunda mwari mufitanye." Umugore nawe ahita atangira ati: "Si ubundi bano mbazi he? Kuba mwaranshumbikiraga nibyo bisobanuye ko mugomba kuza kundeba?" Umugabo nawe atangira kumubwira ati: "Se ko ntanye umwana?" Umugore akamubwira ati: "Ceceka." Ariko umugabo nyine agatangira kumubwira ati: "Jessica," ati, "ibyo bintu urimo urakora ntabwo ari byo," ati, "ugiye kujyana n'uwo mugabo kandi uzi ko dufitanye umwana." Umugore akamubwira ati: "Ariko ngewe murimo muransetsa pe, ngewe mfitanye umwana wuhe?" Ati: "Ariko abanyacyaro mugira ishyari we," ati, "kuba mwarancumbikiye nibyo bisobanuye ko mugiye kumbuza umugabo wanjye nari niboneye?" Mukuru we atangira kumubwira ati: "Jessica, uri murumuna wanjye urabizi, ariko ntabwo watana umugabo wawe umwana." Umugore akamubwira ati: "Siga aho ngaho rwose, rekera." Ariko wa mugabo agatangira akamubwira ati: "Se Jessica," ati, "aba bantu barimo baravuga ngo uyu mwana ni ibiki barimo baravuga nyine uno mwana?" Umugore nawe atangira kumubwira ati: "Chéri, barimo barambeshyera, abantu bo mu cyaro bagira ishyari," ati, "bari kubona rwose ufite imodoka ugiye kuntwara, bagatangira bakabeshya ngewe umwana ni uwanjye kandi umwana ni uw'uno mugore bari kumwe rwose." Ariko wa mugore nyine akazunguza umutwe, kuko ibintu yabonaga uno mugore arimo arakora atari byo. Umugabo akamubwira ati: "Ariko ntabwo ndimo ndabyumva neza ukuntu baba bakubeshyera kuba nyine rwose ngo uri mama w'uno mwana ukaba n'umugore w'uno mugabo, ntabwo rwose mbyumva ko barimo barakubeshyera." Umugabo nawe agatangira ati: "Rwose uwo ni umugore wanjye rwose, arimo aragucabiranya, umugore dufitanye umwana, se nturimo urabibona ko kurumva naba nkubeshya?" Ati: "Twari dufite gahunda yo kugenda, kuko ahantu twabaga twari tumajije kuhagurisha, twari tugiye kwimuka rwose tukigendera, niyo mpamvu rero uwo mugore sinzi ibintu yari yapanze, burya nibyo yari yapanze koko." Umugore nawe akagumya amwumva nyine, n'umugabo akamubwira ati: "Chéri," ati, "rwose wibikora wigenda." Umugore akamubwira ati: "Chéri wuhe?" Ati: "Ngende chéri wawe kuva ryari?" Ati: "Ariko kuba mwarancumbikiye nibyo bigiye kwitwa ko ngiye rwose nari umugore wawe dufitanye n'umwana?" Ati: "Gusa urambabaje kuba warancumbikiye, buriya sinzongera gucumbika ahandi hantu rwose, ubu ngubu birarangiye." Ati: "Ariko ni igitangaza we," ati, "ubundi mu cyaro njya kuhaza ubundi ntabwo nari nzi ko ari uko bizaba, none ucunze umugabo wanjye aje," ati, "ngo ngewe wanteye inda ngo tubyarane umwana, umwana se akaba atamuzi." Mukuru we nawe atangira kumubwira ati: "Rwose Jessica," ati, "urimo urabeshya pe," ati, "ntabwo nashyigikira mu kinyoma cyawe, urimo urabeshya, wakemeye koko umwana wawe ukamufata ukaza ukamurera ko umugabo wawe yabyemeye." Ati wambabariye, ariko ubundi we ninde waguhaye ijambo ahangaha? Ati igihe wahereye wamufasha ukagenda ukamurerana nawe, ibyo ngibyo urimo urambwira ni ibiki? Atangira kumubwira ati hoya rwose Jessica, ati wenda ntabwo nagushyigikira mu mafuti kuko twarakuranye ndakuzi, ntabwo rwose nagushyigikira amafuti, ati kuko uhindutse vuba rwose, ibyo bintu ntabwo nari mbizi. Atangira kumubwira ati ahubwo nkwiyame, kuba mwarancumbikiye ntabwo bisobanuye kuba ngiye mwaza mwunyubahuka ngo ngiye mbihanganire. Ati reba ukuntu ngiye meze, ngiye uri kubona nabana n'uwo mugabo rwose umeze gutyo. Ati nabanze yireba ingofero zamucikiyeho, yarangiza akabona rwose ngiye kwijyanira n'umugabo, ati ngiye rwose ngo ndi umugore wawe. Umugabo nawe atangira kumubwira ati rwose wa mugabo, uwo mugore arimo arakubeshya. Umugabo yahise avuga ati vayo hano ngo mbanze nkubaze, ati ubundi mbwiza ukuri, uriya mugabo ni umugabo wawe cyangwa murimo murashaka kunkina indi mikino ngewe ntazi, ko ngiye numva murimo murancanga? Ati ni ibigaragara byose ni uko uriya mugabo rwose ari uwawe n'umwana ni uwawe. Umugore atangira kumubwira ati sheri rwose barimo barambeshyera, ati ni iki koko nakubwira rwose ntucyumve, uriya mugabo rwose ntabwo yanjya mu maguru pe. Umugore nyine yari ari aho ngaho rwose arimo aravuga ati uriya muntu wanjye yabaye iki? Ariko umugabo akagumya amubwira ati ibigaragara byose uriya mugabo ntabwo yaza kukubeshyera kuko ntabwo twuziranye. Ati rero ahubwo wowe sinzi imipango yindi ufite, kuba nyine wenda niba ushaka kuba twajyana wenda ukambwira ko utigeze ubyara warabyaye, ariko ni ibigaragara byose wowe warabyaye, kuko ngewe nawe rwose twamenyanye rwose ngiye ku mafaranga, nta kindi kintu ngiye rwose cyaduhuje ni amafaranga. Rero sinzi impamvu rwose waza kunshyiraho umwana ngewe rwose nuba warabyaye wakambwiye rwose ntisinkujyane. Umugore yahise arakara ahita amukubita urushyi, abari aho bose bahita babivuga ye na mukuru we rwose biramutungura nyine. Umugore atangira kumubwira ati ariko barakubeshya nawe ukajyaho, ngewe ntabwo nigeze mbyara. Ati ngewe ngiye mbyara, ati uriya mugabo ntabwo yanjye mu maguru sinahereye kare mbikubwira. Ati rero kubera ko nyine babonye nyine uzanye imodoka uje rwose uri umukire, nibyo bitumye rwose batangira kuhindura ibintu, batangira kwigira nyine nkaho ngewe ndi umugore w'uriya mugabo n'umwana, kandi rwose ikibihitumye babihindura ni uko nyine bakubonye ngewe barancumbikiraga rwose nta kindi kintu rwose kiduhuza. Mugabo bakamubwira ati ngewe rero uramutse warabyaye ntabwo naba nkikujyanye pe, niba uzi ko wabyaye nge ntabwo nkikujyanye kuko ndumva birimo nyine ibintu byinshi. Ati urumva ni ibintu bahora bankurikirana ngewe rwose mpise nanabivamo. Umugore atangira kumubwira ati sheri wibivamo rwose, ati kuko ngenda gukunda rwose, ati se ntubibona rwose hari ikintu mba ntakoze kugira ngo ubibone, ati reba bariya bancumbikiraga we ntubitindeho. Wa mugabo nyine akirebera umwana wiwe, umugore nawe akagumya amubwira ati rwose David, ati ngenda gukunda ni ukuri pe, ati ahubwo ngewe ikintu nifuza nuko twakubaka ahubwo tukabyarana aho kugira ngo bajye bahora batubeshyera. Umugabo atangira kumubwira ati we, ati ngewe rwose ibyo ngibyo urimo urambwira ngewe ntabwo ndimo ndabyumva, ati urimo uranshabiranya bihagije pe, ati uriya mugabo uri kubona yaza kubeshyera bariya abantu bose bakaza bakubeshyera, urumva ibyo ngibyo bibaho? Ati se babipanze kugira ngo bakubeshyere nyine, ati ntabwo bafata umuntu ngo bagushyireho umwana utafite umwana, jya ukoresha mu mutwe, ati kuko ngewe uraza ufata ukangira ikigoryi nkaho ngewe ntazi gutekereza, uriya mwana rwose ibigaragara ni uwawe n'umwana ni uwawe, ati rero ukaza ushaka kuba wambeshya, ati rero reka nkubwire ngewe reka tubirangirize aha ngaho, reka kugenda unshyiraho imitwaro, ngewe ntabwo nakujyana rwose ufite umwana. Ahise agenda vuba vuba ngo akuremo amavarisi y'umugore, umugore agatangira gutaka ati David wibikora rwose bino bintu, ati mbabarira rwose wibikora rwose barimo barambeshyera. David nawe yahise amubwira ati ibyo ngibyo rwose ni ibiki urimo urambwira, ati fata ivarisi yawe rwose genda ujye kubana na famiye yawe. Umugore akajya amubwira ati David rwose ihangane wibikora barimo barambeshyera. David nawe yahise agenda, wa mugore nawe aza afata ivarisi, ati David we, ati David we rwose wibikora rwose barimo barambeshyera wibyizera. David yahise yatsa icyuma ahita yigendera, umugore nawe amwiruka inyuma rwose arimo arahamagara ati David we, ati David wareka kubikora koko. Umugore akibona ko David agiye rwose yahise apfukama hasi atangira kuvuga ati reba bino bigoryi binyiciye ibintu nari napanze, ibintu byose nari nagerageje kubikora mu buryo bwanjye none barabyishe, David aransize we. Ubwo arasigara aho ngaho arimo ararira nyine ukuntu David amusize. Umugabo we nawe yahise aza yirukanka cyane amuhamagara ati Jessica. Jessica akibyumva noneho n'umujinya cyane ahita ahaguruka, ati yarakaye cyane. Umugabo we akajya amuhamagara ati rwose sheri, ati rwose ndakwihanganira rwose ku bintu wari ugiye kunkorera, ariko ndakwihanganira. Umugore ahita ahindukira rero yarakaye atangira kumubwira ati mwebwe muri ibigoryi, ati reba ibintu mumbujije muruzi ukuntu bingana, mucunze umugabo wanjye rwose aje muhita muza munyasama impande, ati ngo ngewe ngo rwose ngo ngewe mfite umwana ngo n'umugabo. Umukuru we atangira kumubwira ati rwose ntabwo nari kwihanganira kubona rwose ujyana n'uriya mugabo ndi mukuru wawe, ntabwo nari kubyihanganira. Murumuna we atangira kumubwira ati yego ye, ati se kuva ryari umuvugizi w'umugabo wangera, ati reba ukuntu wari wahiye washyashyanye ukagira ngo baraguhemba, ati. Ati reba rwose, niba umushaka mujyana iyo mbwa rwose, niba ari byo ushaka mufata umujyane, ngiye ntabwo ndi bukubuze, ariko ureba nk'amahoro ureke kuza unsakuriza. Ati si wowe ni umugabo nyabaki ubundi utanashobora no kuba yahahira umugore wiwe. Mukuru we atangira kumubwira ati rwose Jessica, ati ibyo bintu ntabwo nari nzi ko wabitekereza, mu myaka yose twabanye rwose tuvukana ntabwo ibyo bintu numvaga ubitekereza. Ati ngaha basi nkubita basi usubirane n'umugabo wawe nuba ari byo ushaka. Ariko umugore akavuga ati uyu nguyu we bamuvuye abaye iki ko numva afite amagambo menshi. Akamubwira ati basi nkorera icyo ushaka ariko ujyane n'umugabo wawe kuko urabona ugiye kumutana umwana. Ati ngatekereza nawe ari wowe rwose birimo birabaho bakagutana umwana. Ati reba igisebo ugiye guteza umuryango, ibyo bintu koko urumva hari umuntu wabisobanura akabyumva. Ariko murumuna we nawe akamureba rwose akabona ibintu arimo aravuga akumva ntibivugitse neza. Mukuru we akamubwira ati se wakihanganye koko ukitekerezaho ko ibintu wari ugiye gukora atari byo. Ati rwose aracyari kare, umugabo wawe aragukunda, mwagenda rwose mukabana. Umugabo nawe atangira kumubwira ati rwose Jessica, njye rwose nta kibazo ngiye mfite, ati icyo nshaka ngiye nuko nderera umwana agakura abona mama wiwe, nta kindi kintu ngiye nshaka rwose. Yarasetse cyane rwose, ati ndumva ngiye izo nkuru rwose murimo muravuga rwose zirimo ziransetsa. Ati se bundi mwagiye mukibanira we na mukuru wanjye ko numva rwose nawe mushaka. Ati wabumva rwose murimo muransakuriza, ubundi ngiye igihe mwahereye munsakuriza. Umugabo atangira kumubwira ati rwose sheri, ati ikintu gisigaye ni kimwe ngiye nagukorera, ni uko ngiye ngukunda pe, kandi ndacyagukunda, nicyo kintu ngiye rwose ngiye ngufitiye, kandi ngiye rwose ikintu gituma ngiyewe ntanagukurakarira ni uko ni mama w'umwana wanjye. Umugore yaramubwiye ati rero reka nkubwire ngewe, ati ngiye ndigendeye. Umugore yahise amubwira ati buretse rwose Jessica, ati buretse kugenda, ati buretse kugenda mwaho harimo imyenda, ati iyi myenda y'umwana rwose iri muri icyo gikapu uyijyana pe. Ati si ubwo uyijyanye umwana yajya yambara iki, wabwanganye ukareka kuyijyana, ati kuko imyenda y'umwana yose ni hiri. Umugore nawe rwose akimara kubyumva aramubwira ati niba ari imyenda y'umwana rwose nayigusigira, ati ariko rwose ibintu byo kuba ngewe twasigarana ngewe, ati reka nguhereze imyenda y'umwana wawe. Umugore agiye kugifungura, umugabo yaramubwira ati buretse kugifungura, avuga ati ngewe rwose ngwino tujyane mu rugo rwose ngenda kwihanganira, ati ngewe nta kibazo ndi buze kugira rwose, imyenda n'iy'umwana ushaka kujyana, ati kuko nta n'ahantu nayijyana, ati yihangane rwose wikijyana icyo gikapu basi ukinsigire niba ugiye kugenda, ariko nta kibazo. Umugore yarasetse cyane, umugore yahise amutunga agatoki aramubwira ati ariko ngewe ubundi ujye umenya ko hagati yanjye nawe harimo itandukaniro rinini cyane, ati kuko ngewe ntabwo turi ku rwego rumwe, banza undebe ukuntu nsa, amavuta aramfata, ariko wowe uba wishwe n'umwera. Ati fata ikivarisi gisigarane ngewe n'ubundi nta kintu cyaba kimariye, ubundi urumva ukuntu mwamwambujije amahoro hejuru y'ivarisi. Umugore yahise yigendera, yabasize aho ngaho. Mukuru we nyine yari asigaranye n'umugabo wiwe, umugabo we nawe asigaranye akana. Umugore nawe yahise yigendera rwose arimo aravuga cyane, ati rambebera ubundi, ati nubwo bambujije amahoro ariko bampaye ibindi byishimo nari nkeneye, ati ubu ngubu ngiye gusubira mu buzima bwa gikumi we, ati mbega ubuzima ngiye kubaho ukuntu buriya buryoshye, ati reba ariko ndafite umwana, nta mugabo uri buze kumbwira ngo taha no majoro, ubu ngubu ati amasaha yose ni ukuyamara mu kabari niryohereza n'abandi bagabo bakiri bafite amafaranga. Ati uriya se David ubundi we kunyanga ugira ngo we bundi we niduhura we ntazankunda, ati rwose ubundi nuko duhuye mu gihe kibi ubundi nta mugabo wanyanga. Umugore yahise yigendera. Nkwibutsa kuba wankura subscribe ku Nkuru Trend, niba utarakora subscribe waba wayikora, jya muri comment umbwire uko ino video wayibonye, niba yagushimisha ube wakora kuri like. Baratwereka hashize igihe kinini wa mugore mukuru wa Jessica yari ari aho ngaho yifitiye akana, arimo aragenda nyine afite akana rwose kari aho ngaho arimo aragenda akareba. Baratwereka wa mugore nawe rwose Jessica yari ari aho ngaho rwose amugiye guca kuri Margarita mukuru wiwe atangira kwitsimba, ariko nyine mukuru we yaramubonye atangira kumubwira ati se ngufashe ko mbona utarimo uragenda ngufashe. Ni nako rwose wa mugabo wa Jessica nawe yahise aza atangira kumubwira ati si uyu muntu uri aha ngaha arimo arashaka iki, atangira kumubwira ati rwose sheri, ati iyi nguyu rwose ni umuntu urimo urasabiriza, ati reka ndebe ukuntu mugenza, ahubwo mfashe umwana ndebe ukuntu nareba niba hari amafaranga mfite mu gasakame mbe namuha. Ariko umugore yari afite ubwoba atabareba, akuyemo ingofero mukuru we baramubonye. Umugore rwose yarahindanye asigaye asabiriza ku muhanda, yahise ahamagara ati Alex. Umugabo wiwe biramutungura, umugore atangira kumwenyura cyane arimo aravuga ati se ni mwebwe. Umugabo nyine bose byabacanze nyine. Umugore atangira kubabwira ati ni ngewe rwose Jessica, ati se ntimunyibuka ko mbona nta rukumbuzi mwari mumfitiye. Aje guhobera umugabo, umugabo yaramubwira ati we, ati sigaho buretse, ati ngewe rwose ntubizi se ko hari mu itandukaniro hagati yanjye nawe, ati nta kintu rwose kikiduhuza, ati kandi nawe ni wowe wabimbwiye urabizi. Ariko nyine umugabo akamubwira ati reba ukuntu wahindanye, ubu sibwo nibwo buzima bwiza wambwira ngo ugiye kubamo, ati reba ukuntu rwose usigaye usuze ko nta n'umuntu wakwifuza kuba yahura nawe. Umugore nawe atangira kumubwira ati rwose ibintu byambayeho ni birebire, ati sinzi ukuntu nahera naho mbibabwira, ati nagiye nzi ko ngiye kuba mu buzima bwiza ariko byose byarahindutse, ati barampindanya abagabo banyirirwa hejuru barampindanya. indani, ariko umugabo nyine akirebera umwana wiwe. Umugabo arimo aragumya avuga ati rwose banyiriwe hejuru, ati bantu baragenda barampindura, bagira bampindura nabi, ati barangije baranjugunya, ati nta mugabo utarangiyeho rwose hejuru, ati sinzi ukuntu nanjye nabikubwira. Umugore atangira nawe rwose kubatera agahinda, akagira ngo hari urimo uramwumva, akagumya amubwira ati rwose Alex, ati ubu ngubu nanjye nditeguye kuba nakongera kuba umugore wawe, ati uramutse unyemereye. Alex nawe rwose akagumya nyine yumva ukuntu umugore arimo aritapagura, akamubwira ati se basi ntiwanyemerera kuko ngiye rwose ndi mama w'umwana wawe, ati ntubyibuka se ko ndi mama w'umwana, ati basi nk'amahirwe ya nyuma ngewe nuramuka umpaye amahirwe rwose sinzongera kuba nakora amakosa nakoze, kuko rwose nanjye nize isomo, ati rwose nyihanganira pe, mbwira ati ngiye nguhaye amahirwe ya kabiri urebe ko ngiye rwose ntari buhinduke pe, ati kubera umwana nanjye nemeye guhinduka mba umuntu muzima rwose nta kintu ntakora, we nyemerera gusa umbwire ko umpaye andi mahirwe ndahita nongera mbe noneho umugore wifuzaga. Umugabo yahise atangira kumubwira ati rwose Jessica, ati ibyo bintu rwose wari uvuze byari byiza kuba wabivuga, ati ariko rwose uko urimo urabibona Margarita ni umugore wanjye rwose ntabwo namuca inyuma. Umugore biramutungura nyine kuko mukuru we bahise bikundanira. Umugabo aramubwira ati rwose nk'uko urimo urabibona Margarita niwe mugore wanjye nsigaye mfite rwose sinamusimbuza undi, ati ubu ngubu niwe dusigaye dukundana, ni nawe mama w'abana kuko yemeye kuba mama w'umwana wanjye, ntabwo rero nta kintu cyatuma amusimbuza, ati kuko we wagiye ntabwo nigeze nkuba nakwirukana, ati niba narigeze nkwirukana rwose ube wabimbwira, kuko Margarita we yemeye kuba mama w'umwana wanjye kandi nta wundi mama w'umwana nkeneye ngewe. Umugore nawe rwose abona ko nyine atagikenewe, atangira kumubwira ati si ibyo bintu urimo uravuga birashoboka koko? Baramureba rwose baramubwira ati se ni iki kidashoboka? Ati ko wamutaye rwose uvuga ko nta kintu kirimo, ati ubu ngubu byifuje se nyine ubu ngubu, ati nibwo wifuje nyine kuba wakongera kuba umugore wiwe. Umugore yahise atangira kubabaza ati se ubundi ko mbona mwahindutse, ni iki cyabateye nyine guhita muba abantu bafite ubuzima bwiza, amafaranga mwayakuye? Umugabo aramubwira ati rwose amafaranga ngiye nayakuye mu nzira ndende, ati ariko ngiye nuko nari mfite amafaranga nuko ngiye wenda ntari nabikubwiye, nari nzi ko ngiye kugukorera surprise ahantu tugiye kuba tukaba mu buzima bwiza, ariko birangira rwose untereranye unyereka ko nyine utankeneye, kandi ntabwo nari kubikubwira uriya munsi kuri muragendana amafaranga mu ivarisi, rero wari wigize umuntu wa cyane nanjye ndakureka, ariko nyine nta kibazo. Umugore atangira kuvuga ati ye, kumbi bahise batangira kwibuka wa munsi nyine umugore akimara kubasigira ivarisi, wa mugore Margarita yasigaye aho ngaho mukuru wa Jessica arimo arabwira uriya mugabo ati rwose ubu ngubu ndi kwibaza ukuntu tugiye kuba muri buno buzima, umugore wawe agutaye n'inzu wayigurishije. Umugabo atangira kumubwira ati rwose ubundi ngiye ikintu nizera ni Imana yonyine, ati ngewe nizeye Imana nta kintu kinanira, kuko ngiye rwose mba mfite imipango myinshi mba narapanze, ati kuko na Jessica rwose nari naramubwiye ko nyine tugomba kuzaba mu buzima bwiza, yanga kubyizera, ati ariko ngiye rwose ntabwo nari kumwishinga nyine wenda yari afite uko agiye kubaho mu buzima bwiza, simbizi wenda nagende we abeho mu buzima bwiza, ariko nanjye ndakeka Imana imfitiye umugambi mwiza. Umugore yatangiye kumubwira ati rwose ikintu cya mbere nanjye ndabyizera Imana ni iya mbere, ati ntabwo wakwizera Imana rwose ngo igutenguhe, nanjye rwose ndabyizera Imana, ati rero niyo mpamvu tugomba wenda kuzasafayinga, tugomba kuzababara nyine mu buzima bubabaje, ariko nyine tuzageraho nyine birangire kubera Imana. Umugabo yahise atangira kumubwira ati buriya hari agastori ngiye kukubwira ntigeze mbwira Jessica nuko nyine atashatse kuba nakamubwira, ariko nyine hari agakuru ngiye kuba nakubwira gatoya. Umugabo yahise atangira kumubwira ati ngiye ahantu nakoraga, ati ngewe nahibye amafaranga menshi cyane, ati rero niyo nifuza ko nyine twagenda tukaba turi kuyakoresha. Umugore atangira kumubwira ati amafaranga ariko ubundi wowe urimo urahimba inkuru rwose, ati ngiye ntabwo nabyizera rwose muri ubu bukene wari urimo umazemo igihe, ukuntu waba wari ufite amafaranga ngiye ntabwo nabyizera, ati ubwo ayo mafaranga waba warayakuye hehe ko ubukene rwose bwari bukuzengurutse. Umugabo nawe akisekera nyine kuko nyine we yari azi ko nyine afite amafaranga. Umugabo yahise amubwira ngo ngareba muri iyo varisi urazumbwira nyine ukuntu uri bubibone. Umugore nawe yahise avuga ati reka ndebe, ati amafaranga ukuntu wari ubayeho usaba umunyu we waba ufite amafaranga wowe, mu gace twese tutarabimenye ko ufite amafaranga. Umugore nawe yahise aza gufungura vuba vuba ngo arebe nyine amafaranga ngarimo, akireba amafaranga yari menshi cyane umugabo ngo yari yibye. Umugore nyine akibireba ati ye, ati ayo mafaranga yose rwose Alex, ati ayo mafaranga yose. Umugore nyine byamutunga ahita atangira kureba ati aya mafaranga ntago ari aya nyayo. Umugabo akamubwira ati naya nyayo pe, ati cekinga rwose nushaka ugenda ushyira mu mashini zireba ko amafaranga ari mazima, ati Jessica rwose nanze kubimubwira nzi ko ndi bumukorere surprise kugira ngo rwose ndebe ko yakishima kuko akunda amafaranga kubi, ariko nyine yakoze ibyo yashakaga rwose nagende nta kibazo azabona menshi wenda kurenza aya ngaya, nagenda yabwire, ariko nanjye wenda ndabanyakoresha ndimo ndita ku mwana wanjye. Umugore yahise atangira kumubwira ati ye, ati rwose uzi ko burya wenda uba ufite amabanga menshi akomeye cyane, ati reka ariko ukaba ufite amafaranga. amafaranga Jessica akaba yiriwe yirukankana, ntubivuge rwose. Nanjye nkibaza ukuntu urimo uravuga ngo imyenda y'umwana kugira ngo asige igikapu. Umugabo nawe agatangira kumubwira ati iyo ntaza kumubwira ko hari harimo imyenda se ntaba yakijyanye, ati ntabwo yari kukinsigira, nawe yagendaga agikura, nari mfite ubwoba ko abizi, ati ariko wenda ntabwo yakijyanye. Umugore yahise abwira umugabo ati ngampereze umwana ntangire nige kuba namuterura nanjye mbe umubyeyi. Yahaha, si uko nk'uko abantu bahita baporofita, kuko noneho yari abonye ko afite n'amafaranga tayari, ko nyine bari bagiye no guhita babana. Umugabo yahise amubwira ati kano kabebe se uri kubona kadasa neza, kubona harimo n'agasura kawe. Kumbe nyine umugore bari batangiye nyine kumubwira ukuntu byagenze, tangira kumubwira ati sheri none se nyine niba warabonye amafaranga nyine wampaye ku mafaranga rwose, wambabariye ko kukampa ku mafaranga k'ubukene bungeze amajanja. Uwo mugore atangira gusaba imbabazi rwose abwira umugabo wiwe, ariko umugabo akamubwira ati ndekura, ariko hagize umuntu uza akambona rwose ndi kumwe n'umusazi yavuga ngo nguki, ati ndekura ndekura. Ariko umugore nawe agatangira ati wambabariye rwose sheri. Umugabo akamubwira ati hangane rwose, haguruka hatagira umuntu mbona urimo urampfukamira rwose, ashobora kugira ngo wenda nari nkuyoboye aho twari turwariye kandi ntabwo nigeze ndwarirana nawe ahantu. Ati reka nkubwize ukuri rero, wambwiye ko rwose ngewe hagati yanjye hari mu itandukaniro, sinzi impamvu rwose ushaka ko twongera kwegerana kandi nta hantu nagukora ngewe. Ati ngewe nta n'ikintu na kimwe nagufasha, habe n'igiceri naguhereza ngewe bitewe n'ibintu wankoreye, sinanakwibagirwa rwose. Ati habe na gatoya rwose, ntagire ikintu nyitegaho kuko ngewe ntabwo ngewe nshaka kongera guhurira mu nzira zimwe nawe, ati bitewe n'ibintu wankoreye. Umugore nyine atangira kumva nyine ko yahemukiye umugabo. Umugabo agatangira kumubwira ati kuko ngewe uno mugore wanjye urimo urabibona rwose turaberanye, ati kuntu wagiye ariko wongera ukagenda, ati ahubwo reka ngewe mbe nagenda, niba udashaka kuba wagenda ngewe nkubise basi wenda ndakubangamiye. Umugore nyine abona ukuntu wahoze ari umugabo wiwe arimo ararenga, akavuga ati mana yanjye ibintu nikoze ubundi sinjye wabyiteye. Kumbe mukuru we yarasigaye ahangaha atangira kumubwira ati Jessica urabizi uri murumuna wanjye, ati ariko ngewe ntabwo napfa kugendera aho ngaho, atakira afata aya mafaranga rwose uze kureba akantu uza kuguramo, ubanze wenda ushobora no kubona ashonje rwose kandi ugire umunsi mwiza. Yahise yigendera, umukobwa asigara aho ngaho ubona ko rwose afite n'agahinda kenshi, atangira kwicuza nyine icyatumye akora biriya bintu. Niyo mpamvu nawe nakakubwiye mu buzima bwawe ntukajye ukora ikintu cyatuma wicuza, kuko burya buriyo byageze mu kwicuza utangira kwicuza nyine icyatumye nyine ukora ibintu bitemewe. Ni nawe mpamvu uhita ubona ko isi idasakaye kandi ubuzima gatebe gatoki. Wibutsa kuba wankora subscribe ku Nkuru Trend, niba utarakora subscribe wabayikora, jya muri comment umbwire uko ino video urimo urayibona, niba yagushimisha ukore kuri like.